tumwanya wirirwa ujya gutuka mutabaruka. No, ndatanga amafaranga yo kugira mutabaruka se ngo bimare iki. Ushaka kongura timba naguza amamega yanje? Yes. Yawe. Ariko yuko se yiki? Yiki. Yo gukora biri constructive cyangwa kwangiza? Just gukanda button gusa. Imwe bihagije kuba ushobora kuba woretse community. Hano ari abantu babikora bazi ko ari ukwatwika ngo arimo gushyushya abantu. Urashyushya iki se? Njye kensi imfura y'iwacu musizi uri kumwe na Angelbert Mutabaruka mwene Mutabaruka wongeye kuramuka. Bene aramutse neza mbere. Okay. Mbere na mbere uyu munsi turashima tukananenga ariko nyemerera mbere na mbere. Mbere na mbere ntangire nenga. Kuko burya ni bibi gutangira umuntu anenga kandi afite na opsiyo yo gushima. Ariko ndashaka nenga abantu bose bakoresha imbuga nkoranyambaga ku buryo abantu bamwe bamaze sinzi. Inkuta nkoranyambaga ntabwo ari urwego rwo kwandikiraho abandi. Ibantu bagomba no kumenya yuko biri ari ibyaha bikomeye cyane. Kuko gufata nk'umuntu akajya agafata nk'ibintu bitazwa agakwirakwiza ibihuha, babimenye yuko ari ibintu bihanirwa n'amategeko. Wowe ufata uyu muntu utidora uyu muntu ati reba ukuntu yari ameze mbere yo kwiyahura asanze umugore bamuca inyuma. Sincerely speaking, ntabwo uzi exactly ukuri nyakuri. Kuko icya mbere abantu bakoresheje inkuta nkoranyambaga ufashe umwanzuro uhaye abantu amakuru atariyo utanazi. Bivugwa ngo nibura ntari gushyizemo n'icyo kintu cyo suspense. Urabikoze, urabitangaje, uteje polemike hagati mu miryango ubwayo. Ari uwo mugore umuteje akaga. Harimo abatekereza bati ushobora kumubeshyeje nyine uramo dispose yuko atari byo. Uravuze uti uyu muntu yari yahuye nyuma yo gusanga umugore we arimo kumuca inyuma. Harimo abatanga standing izi mbuga nkoranyambaga uko zikora akavuga ati uzi ko ari byo koko wa mugore watumye umwana wacu apfa. Hari ababifatana gutyo ugasanga ubwe ku giti cye umufatanyije wenda n'agahinda yisigaraniye kuko abuze umuntu. Ariko nanone ukereye n'ikintu kimeze nk'inzigo mu muryango kandi udashobora kugihanagura. Udashobora kugihanagura ngira ngo tugomba kuba very sensitive. Ikindi kiyongereye ibyo ngibyo uvuze utekereza yuko uyu muntu niba abana kuko urabyandika rimwe na rimwe ukanabikora ama YouTube arahari menshi bamwe bigasigara biri aho ngo abantu barabidownloadinze babifite. Abana nibakura bakavuga bati uzi yuko wenda bivuga yuko papa yapfuye kubera mama yarimo muca inyuma kandi mu by'ukuri nta namwe bihuriye n'ukuri. Ndatekereza yuko abantu bakwiriye kumenya RIP ikwiriye sinzi ne wandebera Dr. Murangira Thierry nabo akadufasha kuri iki kintu ikwiriye nk'uko yakoze kampanye ibwira abantu ko bagomba kwirinda ibisambo bibibira kuri telefone. Ikwiye no gukora kampanye ibwira abantu uburyo ibyaha bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga kuri social media cyane cyane fake news ko ari ibintu bihanirwa n'amategeko. Leta ikwiye kubishyiramo imbaraga, ikwiye kubishyiramo imbaraga. By the way, ngira ngo ndaza no kongera kwandikira RIB nyibaza uwafashe ipantaro yanjye mu ikoranabuhanga akerekana nk'icitse bigeze abantu bamwe bagatangira bakandika bakavuga n'ibindi. Sinabwo navanye akaboko niba dosiye yarashyinguwe byarananiranye bazabimbwire ko yashyinguwe kuko with all the due respect n'icyizere dufitiye RIB this time around we need to know kuko ni uburenganzira bwacu. Ndashaka menye ko dosiye yashyinguwe tubiveho ariko cyangwa se menye situation yayo ako ni akari gaciyemo. Ariko akwiriye kubaho imbaraga kuko icyo maze kubona n'iziki rero Mutabaruka, n'izi yuko abanyarwanda benshi abenshi batari responsable. Sibyo, batari responsable. N'izi mbuga nkoranyambaga batazi kuzikoresha akamaro kazo. Abenshi uzasanga ari ukwandika bakataka bagatuka, urumva bullying. Sibyo, cyber bullying. Abandi uzasanga ni ugukwirakwiza ibihuha, abandi ntabwo bazi n'iki wakoresha ibi bintu. Nk'urugero ntibazi yuko just gukanda button gusa imwe bihagije kuba ushobora kuba woretse community. Hano ari abantu babikora bazi ko ari ukwatwika ngo arimo gushyushya abantu. Urashyushya iki se? Ibyo ni icyaha, gushyushya abantu umutwe. Hari n'abandi babikora
ngo ni leaks natwe nda tuzobereye mu gutukwa no kwandagazwa tukabifata nk'ibintu biraho ariko nta nubwo binakwiriye enafise ariko hari abandi wataka ukabugiye no mu buzima bwabo busanzwe ugiye kubasenyera ugiye no kubasenya ukamusenya umuntu kumusenya muraruma ariko abantu bazi yuko ari icyaha umuntu ashobora kukurega kandi akakugezayo yo ndewe neza atagugezayo aho ngaho ndebera Dr. Murangira adufashe niki ribiri mu gukora kw'ibintu bimaze kuba tumaki reba nk'amashusho yo muri ntuza yahari agakenya biriya twarimo tuvuga koko ufoto y'umuntu nta nubwo arakekwaho nta nubwo uru rwego rufitiye ububasha sindabona ribe yafashe amafoto yako yafashe wenda yakwikoresha mu kugeza icyangwa yashyire public urumva ariko ufashe umuntu w'umugabo warenze ukora ibintu nka biri ukajya gufotora warenze ugakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga and then you walk away with it what community are we building turi mu biki ibingibi n'abantu rero reka nisabire n'abantu cyane cyane inteko ishinga amategeko yacu yewe ndetse na rura bakwiriye kureba na minisiteri y'ikoranabuhanga nibarebe social media act bayikore neza ibi byose public imenye yuko ibi ngibi bari mu gukora ari ibintu bihanirwa n'amategeko rura rib minisiteri y'ikoranabuhanga nibashake bije ndetse na leta minikofini bashakira amafaranga bigisha abantu cyane cyane basobanukirwe n'uburyo izi mbuga nkoranyambaga iyo zikoreshejwe mu buryo buhabanye sibyo n'amategeko urabyumva neza ko ari icyaha gihanirwa n'amategeko kandi kigakurikiranwa ikindi kubera algorithme izi mbuga nkoranyambaga zirimo itamenye ikinyarwanda ibyo bakora byose mu kinyarwanda ntacyo yakora kuko ntabwo ibyumva sibyo kuko iyo ubikoze mu cyongereza hari igihe kubwira havi utabikora ariko mu kinyarwanda ni ibintu bisanzwe abantu barakora bagatukana bakandarika bakokora byose ibi ndatekereza yuko ari ibintu dukwiriye kureba kandi tukabitekerezaho ibyo rero nkaba mboneyeho kubinenga cyane nkaba nsubira ku gitekerezo cyanjye aho kugira ngo dusoreshe TV ya kawunga dukwiriye gushyira umusoro ku mbuga nkoranyambaga cyane kuko maze kubona ko ariyo source nziza ya revenue kuko harimo ababikoresha mu nyungu ariko hari ababikoresha noneho for the sake of destruction ndabizi ko abantu benshi tutakumvikana ariko uyu munsi wa none I'm very sure it can be source of revenue kugira ngo n'ababikoresha ntibabyabize kuko mutabaruka ntabwo uzi ko ibyo ukora biri bube charged ujya gufata umwanya wirirwa ujya gutuka mutabaruka no ndatanga amafaranga yo kugira mutabaruka se ngo bimare iki ushaka kumbwira uti mba naguze amamega yanjye yes yawe ariko se yiki yiki yo gukora biri constructive cyangwa kwangiza aha ni handi tuvuga ngo uburenganzira bw'umuntu aho burangirira aho burangira nubwo ndi butangira cyangwa se aho butangira nubwo ubundi burangirira ngo dushaka gukora imverisi byombi tukabikora gutya hanyuma rero ku giti cyanjye reka ngaragaze akababaro gakomeye cyane kuri njyewe ntari njye personal ni umuntu twaganiraga cyane cyane tuganira nk'impuguke mu bijyanye n'akarere cyane cyane mu burasirazuba bwa Kongo inshuro nyinshi twagiye tuganira cyane yari umugabo rwose navuga yuko w'umuhanga ibyo tubyemere ushyira mu gaciro kandi navuga yuko mu by'ukuri yari afite byinshi cyane byo gukora ariko nta kundi nyine ubwo ngubwo imana imwakire mu bayo ibindi ndasaba yuko abantu mushyira ibirenge hasi mutuze speculations zitandukanye sinzi ibi n'ibi n'ibi nimureke dutegereze turebe icyo iperereza rizatanga ni ariko ni nacyo abantu babwiwe yes kuko hari habaye polemike tureke habaye ibintu byo kuvuga ibintu byinshi bimwe bitari na ngombwa abantu babeshya urumva bavuga ati mwategereje icyo iperereza rizageraho ariko ni nacyo cyangwa ngo ubundi narimo nandikira umuvugizi wa RIB
musaba kutwa muvugisha kuko akenshi ari ubamagara ari nko mu nama absolutely ugasanga uramuvangiye ugasanga uramuvangiye ariko nizere ko no umuntu ukunda gutanga makuru kandi utaje utinda kukora intervention cyangwa ni reaction na byaba reaction arazikora aba intervention arazikora ikindi nshaka kugira ngo turebe ngiki hari ikintu kiri mu kugenda gikura ntarasobanukirwa neza kimeze nk'umujinya no guhangana hagati y'abana n'abari hara inkuru nabonye yakozwe na mugenzi wacu kamikiro karembure karembure si rya shuri ryiza riri karembure twabonye ariko icyantangaje abarimu ubona basa nkaho ubu bwabo bafite akantu kameze nk'umujinya wo gushaka kwihimura it can't work like that wabaye umwarimu urabizi yego ntabwo ushobora guhana umwana ugamije ngira ngo kumva yuko ugomba kumwihimuraho no kugaragaza imbaraga zawe zose kuri we ahubwo ubu ugomba kumufata kugira ngo umugire inama unamugorore umwereke kugira ngo akosoke sinzi niba ibyo numvishe n'uburyo abantu bamwe bavugagamo baturumva twebwe twumvikanye n'akagari ariko ukitegereza ukavuga abanyeshuri nabo bati twebwe turambiwe ihohoterwa dukorerwa iki kibazo cy'abarimu bamwe n'abamwe usanga bafite umujinya hari n'usanga mu kubita turabeshya ndagukubita n'ushaka kujya kundega kuri ribu no it can't work like that ntekereza yuko umwana wo muri secondaire primaire abakiri rwose mu murongo mwiza wo kuba yagororwa nibyo harimo abantu bananirana niba bananiranye wijya mu ntambara yo kumushyira muri kumujya kumukubitambusha uhamagaye ukamujyana muri staff wose kugira ngo bakubiteho mutuma umubyeyi we aze muganire icyo mwakora by the way ni rimwe mu mashuri meza iyi ni ishuri ryiza cyane narigezeho sininjiyemo imbere nabone nageze ku ruhande ndareba abantu bambwira ko ari amwe mu mashuri bahawe n'umukuru w'igihugu ibyo barabimbwiye abaturage bishobora kuba ari n'ukuri kuko ni ishuri ryiza pe ryubakitse kabisa reka tubanze twumve iyi nkuru kuko iraduha byinshi byo kwivuga kandi uburezi ntabwo ari ugukubita ntuse gufata umwana ukamujyana muri staff buri mu profi bashaka gukubita urumva ibyo bintu bigaragaza isura nziza umwe mu babyeyi barereha ku kigo cya groupe scolaire Karembure aravuga ko bahora batakirwa n'abana bababwira ko bakubitwa mu buryo bubahohotera ariko kandi bakubitwa bidasanzwe ngo kuko umwana ukosheje ajyanwa mu nteko y'abarimu n'abayobozi ngo bose bakamukubita ibiheruka kuba ku mugoroba w'itariki ya mbere ku kwezi naho ngo abanyeshuri bajyanwe gukubitwa nk'uko bisanzwe mu nteko y'abarimu batangiye kubakubita habamo guhangana abanyeshuri nabo bashaka kwirwanaho bitera amahane ikibazo cyabayeho n'abana baraye bakubiswe nimugoroba nibwo bakubiswe bafashe karase bayijyana ngo muri staff mu kuyijyana muri staff nibwo bagiye barabakubita havamo umwana umwe arababwira ati mureke kwirirwa mudukubita tutazi icyo tuzira tugerageze tumenye icyo tuzira cyangwa niba mubyanze natwe turirwanirira nibwo umwana umuprof yafashe wa mwana amufatira inyuma umwana aramwigotora ahita amukubita inyuma ku gikuta cy'inzu nibwo n'abandi baprofe bahise babataka wa mwana w'umuhungu nawe arabakubita bishingiye wenda ku byo yagiye yiga kuko yize tayikondo abana iyo bagiye ku ishuri iyo bakerereho bakarenzaho iminota itanu umwana winjiye wese agomba kwinjira akubiswe aho kugira ngo rimwe na rimwe abo batuma ababyeyi ariko abenshi ngo kenshi baba bakubiswe ni ikibazo gufata umwana uzi ko agiye ku ishuri umwana akagenda agakubitwa icyo ni ikibazo kirekire kandi aba yagiye kujya ate kurerwa no kwiga kandi uburezi ntabwo ari ugukubita ntuse gufata umwana ukamujyana muri staff buri mu profi bashaka gukubita urumva ibyo bintu bigaragaza isura nziza agasubira mu rugo akagenda akazana umubyeyi ukabisobanurira ababyeyi nabo bakagira icyo bakoraho n'umwarimu bakabiganiraho kugira ngo babone igihano wenda niba ari umwana yararengereye bakagira aho bagarukira bakagira ibyemezo bamufatira ariko umubyeyi yabigizemo iki uruhare ntabwo ari ngombwa gukubita mu gushaka kumenya ishingiro ry'aya makuru y'izi nkoni zivuga ko zirereshwa abanyeshuri biga aha kuri groupe scolaire Karembure TV na Radio One twavuganye n'umuyobozi w'iki kigo mu magambo make ku murongo wa telefone atubwira ko ibibazo by'urugomo byabayeho byamaze gukemurwa n'ubuyobozi bw'akagari ko ngo atari ngombwa ko byakomozwaho oya mureke nta mwenye dufite turi mu bibazo twabikemuye n'akagari
Ngiki kigo cya groupe scolaire do Karembure aha abanyeshuri bavuga ko bakubitwa n'ubuyobozi bwacyo ndetse n'ababyeyi bakavuga ko icyo ari kibazo giteye inkeke gusa ariko ubuyobozi bw'ikigo bwirinze kugira icyo butangaza kuri iki kibazo tugeze mu kigo ubuyobozi bwakomeje kwimana makuru ari nako byagenze mu gihe abanyeshuri batahaga maze bakatubwira ko barambiye inkoni bakubitirwa muri iki kigo ngo kitihangarira dukosa abanyeshuri bita ko tworoheje turimo nko gukererwa kudatebeza no kudafata note z'amasomo byose ngo biherekezwe n'inkoni gusa kugana Nirana abanyeshuri batuje ntago byakunze bitewe n'uko ubuyobozi bw'ikigo n'abarezi bahise bakurikira abanyeshuri bagatangira kubirukana ngo badashaka ko bagaragaza ibyo bitihohoterwa bakorerwa muri iki kigo cyakora umuyobozi ushinzwe uburezi mu karere ka Kicukiro Jean-Claude Munyantore wavuga ko mu bihano byemewe buri kigo kiba gifite amategeko kigenderaho ariko kandi ibihano birimo gukubita ngo bitemewe ahavuga ko bagiye kubikurikirana bakabisuzuma niba ko kubivugwa n'aba banyeshuri ko bakubitwa ari ukuri hari uburyo ababyeyi n'abarezi bafatanya bagahana umwana ariko igihano cyo gukubita ntabwo cyemewe mu Rwanda uretse no mu ishuri n'ahandi nta muntu ugikubita haba hariho amabwiriza hariho amategeko ishuri rishyiraho rifatanije na komite y'ababyeyi ayo niyakurikizwa mu guhana amakuru n'ubwa mbere nyumvise ariko tugiye gushaka amakuru ahagije kuri cyo hanyuma tugikemure uyu muyobozi ushinzwe ishami ry'uburezi mu karere ka Kicukiro avuga ko hari ibindi bihano ku banyeshuri bitandukanye no gukubitwa bitewe n'uko ngo nta kinkoni bihindura ku munyeshuri Kamili Ndikumana TV1 mu karere ka Kicukiro hano rero mbibonye mu buryo bubi niyo mpamvu navuga ngo inkuru tubanze tuyikine turebe hari ikintu kimwe uriya mubyeyi ku ruhande rumwe nawe ugomba kumva niba koko umunyeshuri akerewe gukererwa ni sakirirego ibyo ndashaka babimenye nta mpamvu nimwe hari umunyeshuri akwiriye gukererwa late coming ntekereza yuko nago ari amakosa mato mato ejo nibwo twavuga tuti iyo umuntu yiga mbere na mbere yigishwa kubahiriza igihe niba umwana bigize rutina akumva ko gukererwa ntacyo bitwaye umubyeyi nako akumva ko ari ibintu biraho ngo bisanzwe ntekereza ko ari umuco mubi ikindi Numvisemo hano umubyeyi avuga ngo ngurumva ngo umwana aravuga ngo natwe turirwanira abo bana n'amasari goma noneho kuko kuvuga ngo natwe ngo turaza kwirwanira ngo turarwana ngo twitabare ngo havamo umwe ngo yize ngo taekwondo ngo ajye kurwana n'abarimo uwo bamwirukana ahubwo umuntu yize taekwondo n'amakarate nyanga afite discipline irenze iyo discipline uwo mwana rero twumvikane niba aratinyutse akaba rutangiza imirwano ahubwo ntabwo kuba araho ngaho ntabwo kwiriye kuba araho ngaho Ibyo byo bimenyekana ari kindi kintu kinteye impungenge numvise sinzi niba ari umubyeyi cyangwa se ari umuturage wapfa uriye avuga ngo umwana wagakirirwa nk'utunota dutanu ngo harimo ngo bakavuga ngo baramukubita baza kamera banza duhe situation report yabyo neza nawe ariko abivuzemo ngo abana bavuze ngo dukose tworoheje tutihanganirwa ngo harimo nko gukererwa ari nta makosa gukererwa ntabwo ari ikosa ryoroheje yes reka mbabwire ishuri rigomba kuba inzira yo gutegura umuntu muzima niko bimeze rero niba utangiye kudukosa duto duto bakumva ko ari uburenganzira bwawe nibyo bitaga buriya mu kwigisha hari ibintu abantu bagomba kumenya kwa kundi babwira abana mujye kumurongora rambura ukuboko gira gutya burya bimushyira kuri ordre ku buryo nibyo azakora hanze mu buzima busanzwe azabagenda kuri gahunda noneho sasa kumumenyereza kugera mu ishuri ku gihe burya nabyo nuko umurera kugira ngo no hanze mu buzima azajyamo azajyubahiriza igihe none se kuki batwanga mbere y'igihe si igihe nyuma y'igihe si igihe igihe ni igihe nicyo nabwiye abantu ngo in life we have to suffer one of two things ubuse ahantu hose abantu bagiye biga cyereka wenda ubu niba byarenze simbizi wasanga nk'umuyobozi w'ishuri ushinzwe discipline se bahagaza hirengeye n'agakoni cyari cyane kuri amasaha ageze yo kujya mu ishuri ntabwo ari ikibando cyo gukubita nk'icyaki iyo igisiga cyarekuye ahubwo ari ukugira ngo umwana abone ako gakoni yibuke ko hari isaha agomba kuba ari mu ishuri ariko hari ikindi kintu naje kubona ababyeyi tugira uruhare mu gukereza abana muri iki gihe dufite ababyeyi b'ubwabo badafite icyo bafasha amashuri kugira ngo tubone abantu bazima nubwo rimwe na rimwe n'ishuri naryo hari igihe harimo abarimu kuko nabo b'insoresore b'abavubuka bagira amaraso ashyushye ariko ababyeyi tugomba kongera kugira inama abana bacu bakagaragaza uburere burya umwana uwo ari we wese ndaguha urugero umwana ufite ababyeyi bajagaraye byaza bikunze uhita umuntu utaramutubona nawe utajagarara uhita ubona ko ari akajagari kigendera ibyo ngibyo rero ni ibintu bya mbere ababyeyi ibyo numvisemo hano ku ruhande rumwe ngewe iki kigo
ndumva uko biri kose harimo no kunanirana kw'ababyeyi barerera hariya ahubwo n'abana ari n'ukuntu ababyeyi bamwe babona amashuri meza bana bambaye neza akagira ngo hari uburenganzira bwo kwifata uko umuntu abonye ntabwo ari byo ntabwo ari byo hari ikindi kintu nabonye ibigo by'amashuri byinshi bigifite abayobozi bashya akaza agasanga ikigo gisanga kiri mu kajagari agashaka kugishyira ku murongo agakora amareform yes resistance za babandi bamenyera ka resistance zituruka mu babyeyi baharera no mu bari mu bahakora ugasanga mu bari mu bahakora harimo bari bafite za karandi bari bamenyereye ugushatse ariko ijambo na kwese ndaribura uziko ngiye kubaka ikigo cy'ishuri kizarangira kibereye directeur hey kuko ushobora kumuriza mwiza niyo ni promotion kabisa nge reka nimura twakira abanyeshuri ijana ariko bazaba intangarugero ubwo rero inzego z'ubuyobozi nizitabihagurukira ndakurahiye hazaba kunanirana ko numvise amagambo y'umubyeyi yagiye singiye kubeshya umubyeyi ushyigikira ngo umwana ngo ngo twirwanye nanjye aruka mbaye desi kuri ibi ngibi rwose uzi ko hari n'ikindi kintu ababyeyi bajya bakora kibi umwana akazaba ngo ku ishuri turya nabi nagahaguruka ku kimugabira abana nabi ye birashoboka kuba batarya neza ariko si ngombwa ngo ujye imbere y'umwana ngo ugiye kumufasha mu kugi abana bacu bagabura nabi wanagenda ukabivuga muri discipline ukavuga n'ubuyobozi apana umwana ikindi cya kabiri umwana kumuzana ngo ndabize mu cyana ndinda kuzagira ntabwo twese mu rugo iwacu turya ibyo dushaka nibyo nibaza n'ubwo twese turya tubona ibyibanze kugira ngo tubeho